kubera iki kano kanya uri kumwe na Bounce? Abagiye babona amafoto kuri Instagram yawe umaze igihe muri no minsi ugendana na Bounce umusore upima hafi nk'ibiro nka 200 kubera iki? Ni inzovu se. Ubwo nari ngiye kwita nibaza se ku bantu bari bamaze igihe kirekire batakubona bizaborohera nyine kwisanzura kuri we mu gihe bari bakubonye batangiye kwishima aho Keza yarakize yarakize donc urwo rugwiro nyine rw'abafana ruzaba rugishobotse. Nago bivuze nago ari umuntu ndabivuga gute nago ari umuntu warya abantu cyangwa wabakubita cyangwa wakora iki nyine mu gihe bitari ngombwa you know. Oye kasi episode niko nitwerekane zere ko umeze neza ukurikira ibiganiro bya Simudi TV umunsi ku munsi twicaye kuri Karisimbi Hotel ni hotel nziza yakira abantu neza service yaho nziza buri kimwe cyose ushobora gukenera nimba utuye Kigali cyangwa uvuye hirya no hino wabuvuye hanze ba diaspora bakurikira ibiganiro byacu ushobora kurukira kuri Karisimbi kumva nyine umeze neza cyane abantu badukurikira muri buki kiganiro twakoze na Keza uwo munsi ubukeye nibwo yari yakoze impanuka ababaye arira amerewe nabi murabyibuka ijambo rya mbere mwabanje muri comment ryaravugaga ngo yihangane uyu munsi rero kubemera imana ndashaka muvuge ngo imana ishimwe ubwo kubatayemera namwe murere bukundi kuno mumufasha gushima imana no kwishimira ko uyu munsi atangiye kugenda iyo roherwa murabona twamugejeje kuri Karisimbi byari bigwe mu minsi yashize yuko yari kuva mu rugo ari no guseka ari kumwenyura ubu ngubu asa nkaho none wameze neza ke amakuru amakuru ni meza ndashimira imana urasa neza n'ukuri merci makeup imara ngiye kinganije imarije kingana iki uyimarangiye kingana iki imisatsi ko no yingi ni perique okay wambaye ikote na kunze ariko rishira kuba ari guza amafaranga menshi uratangiye nego iryo kote ndahita mpava ku myenda none wose ndi batinde iguza amafaranga ngaka actually nago rihenze cyane nanubwo dikuse amafaranga make ya ni ko umuntu yashaka yapanze kugura imyenda akagenda akagura kandi ryiza ushaka kuryambara ryonyine ushaka kuryambara ari mu mvura se waryambaranye n'ibindi ni ko teryisa ushaka gukoresha ahantu hose iminsi mikuru siri kwitegura gute uguze umwenda mushya wo kwambara muri kuri noheri cyangwa nta noheri hari uko numvishe kubera covid na minsi mikuru ihari ngo ariko se bizabuza nk'abantu nka babiri kwiselebura nago byabuza kubera ko nubwo ari covid ariko ntago byakuraho nyine uwo muhango wa rusanzwe uba cyangwa se kubera ko ari covid ngo rimba ari Yesu wavutse icyo gihe ngo bibe bihinduye amateka ya rero abaza njye uko nzayizihiriza mu rugo n'ubundi yenda n'abafamiliye cyangwa inshuti za hafi inshuti za hafi urabyibuka se ko ubushize uko byari bimeze iyo ubushize nari umwaka ushize hari bimeze utera nago byibuka umwaka wabayemo ibintu byinshi byatuma yibuka noheri y'umwaka ushize kubera iki kano kanya uri kumwe na Bounce abagiye babona amafoto kuri Instagram yawe umaze igihe muri no minsi ugendana na Bounce umusore upima hafi nk'ibiro nka 200 kubera iki? Ni inzovu se. Ni inzovu. Anyway na bya hatari birimo ariko urumva umuntu akenera umutekano we turi mu gihugu cyiza gifite umutekano ariko rero nkuko ushobora kugenda ugahora n'umuntu akagutera ibuye se yenda cyangwa se wa ari utuntu tuba turi aho nyine umuntu aba agomba kwirinda cyangwa se cyane cyane njyewe icyo nagendeyeho
kuba turi gukorana muri iki gihe ni kubera imvune nagize. Rero amfasha mu tuntu tumwe na tumwe mu gihe yenda ntari mu rugo bashije kuva mu rugo nk'ideplace ahandi nimba ndi kugenda nshobora yenda kudigadiga gato akaba yandamira akamba hafi cyangwa se akaba yandinda n'abansagarira kugira ngo ntongera kugira ikibazo ku kaguru. Mu gihe abafana bakubonye bashaka ku urugwiro kuguhobera kugusuhuza akabakumira. No, nagari kuvuga nuko ubwo nari ngiye kwita nibaza se ku bantu bari bamaze igihe kirekire batakubona bizaborohera nyine kwisanzura kuri we mu gihe bari bakubonye batangiye kwishima oh keza yarakize yarakize donc urwo rugwiro nyine rw'abafana ruzaba rugishobotse. Nago bivuze nago ari umuntu ndabivuga gute nago ari umuntu warya abantu cyangwa wabakubita cyangwa wakora iki nyine mu gihe bitari ngombwa you know so nta kigoye kirimo icyo ngewe nirinze ni ukuba yenda nshobora kugenda nkaba nanyerera yenda ndi njyenyine we ashobora kuba ndi hafi cyangwa se yenda nk'uko mwabibonye akaba yamfasha nka telefone kuko nabo nafata imbago ngo mfate na telefone icyarimwe you know kubera iki se utashatse nko muri famiye nka brother cyangwa undi mukobwa mushuti wawe nimba ari telefone cyangwa se nimba ari sakoshi nk'uko nabikubwiye nyine pizo nkawe gutya nyine wantumiye iki nakazi kawe nanjye yenda hari ibindi nabagamo cyangwa mbamo famiye bafite ibyo baba barimo yenda habigomwe muri cyagene nkiri mu rugo cyangwa iki nizo nshuti zanjye za hafi so nawe rero hara nakazi ke ibyo arimo nakazi ke ya nakazi so mu gihe rero hari abantu bafite ako kazi bakora ako kazi bivuge ko hari nabagakenera ya ndi muri abo rero bakeneye iyo service bakora reka none twinjire mu kiganiro nyirizina harya umaze igihe kingana iki ukoze accident amezi abiri muri amezi abiri uyu munsi nibwo ubashe kuba washyira ikirenge hasi uri kwiyumva gute byaranshimishije cyane numvaga nyine ntazongera gukandagira n'ubwoba bwabyo kwibaze se nzakandagira gute n'ukuntu nabonye ikirenge cyari cyarahindukiye nzongera gukandagira so mbonye nkandagiye hasi mbonye mbibashije naravuze koko abaganga baba barakoze neza ya bafatanyije n'Imana abantu rero bakurikira ibiganiro byacu cyane cyane abakunzi bacu ba CWD TV barabyibuka ikiganiro twakoze bwa mbere twarababwiraga ngo cyangwa se hafi ya bose baravuga ngo ihangane so barakwihanganishije abandi baragusengeye ku mutima udaciye ku Rwanda ubatekereza hiki wababwira iki urakoze ni ikibazo cyiza ndagira ngo nshimire ndahera ku mu doktere wa mbazi niwe ambabarire nimba ngiye kumeshoninga izina rye arivuga ambabarire ariko Dr. Robert Karakire ndagushimiye mana yanjye n'abandi bantu bari kumwe banyitayeho ndabashimira pe nivuye inyuma ariko Robert Imana izagikomeza imuhe umugisha imuhereze ikomeze imwongerere ubwenge n'ubumenyi mbese Imana ibyo yagakoze ikomeze ibimukoreremo abigeze ku bantu kubera ko yakoze akazi katoroshye cyane nagize imvune iri grave pe muri icyo gihe cy'amezi abiri yose kuko n'abandi baganga barayirebaga bakavuga ati ninde wakubaze gutya ndamushimiye ikindi nakunze ukuntu yita ku barwayi be
ntago ari wa muntu kuko mwahuye akakuvura birangirira aho ngaho oya igihe cyose umuhamagariye ngenda byibuka hari umunsi namuhamagaye bucyabari bumbage ndikurira cyane kubera ubwoba arambwira ufite ubwoba bw'iki njyewe nyizera wowe usenge utuzi mbese ni wa muntu ntago atavuga ah genda iki cyangwa se ari abantu bavuga nabi atega ugutwi ndamushimira cyane Imana imumere umugisha nkashimira famiye yanjye yambaye hafi mu buryo bushoboka pe shimira papa wanjye na byinshi nabona muvugaho cyamubwira gusa yumve ko umutima wanjye unyuzwe no kuba ari papa wanjye ikindi ndashimira musaza wanjye nawe yambaye hafi ndashimira mami wanjye ariko we ntago akunze kuba ari hafi gusa twaravuganaga twagira gute nawe ndamushimira naba anti naba cousins famiye yanjye muri rusange ndabashimira cyane ariko tukira ngo kugira uburwayi nk'ubu ngubu ukarindikira mama wate kugezeho byari bimeze bite nyine mu mutima kubabara mama tari hafi ngo mufatanye amarira uburyo kenshi aba papa twebwe iyo umwana rize nyine tete dusimbuka twegera hirya tukagaruka yahoze byari bimeze bite nago byari ibintu byatari kubera ko njye n'ubusanzwe nabanye na papa wanjye kurenza mama wanjye so rero nzi kuba na managing izo situation kwenda naba mbona mama hafi cyangwa mubona hafi kubera ko nabanye na papa njyewe yeah so nawe rero azi kurera abana azi kuba yabonurize akamenya kwa ku kansaninga azi uburyo kuganirizamo waba uri umwana w'umuhungu cyangwa umukobwa musihuza twari tugikomeza n'abandi bantu bo gushimira rero abandi rero muri rusange ntago nzi ko nagenda mbavuga ngo mbarangize ntago nabivamo ariko ndashimira buri wese wagize igitekerezo cyangwa se umutima wo kumva hafi nkuko nagiye mbivuga no mu ma interview yashize hari abambaye hafi mu buryo butandukanye bambaye hafi mu buryo bw'amasengesho ndabashimira cyane kuri Instagram kuri WhatsApp abanyandikiraga banyoherezaga message z'amasengesho mana yanjye bakoze akazi gakomeye ubundi hari abantu baberwa n'amasengesho y'abandi no mu buzima busanzwe ukaba yenda nta n'ikibazo ufite ngo waravunitse iki ariko akaba ari umuntu ujya kuryama akagusengera wowe utibutse no gusenga icyo gihe rero ububeshejweho n'amasengesho yiwe abantu babeshwa n'amasengesho y'abandi rero ndabashimira amasengesho bakoze yagize umumaro Imana yarabumvishe yumvishe gutakamba kwabo yumvishe gusaba kwabo ndabashimira kandi nshima n'Imana ko yabashije kubumva ikindi nkashima abandi bambaye hafi hari abantu baba bari announced mu buryo runaka yenda okay for example hari nk'umuntu uzakavuga oh Keza yenda umaze amezi angahe wicaye iki let me do this you understand so ndabashimiye ntago bo ndi bavuga amazina yabo ariko buri wese ndamushimiye mu mwanya we nashimira na 3D TV yambaye hafi kuva ku itangiriro kuva ibi byaba ntabwo biba byo hari abantu benshi bavunika ariko ni bakeya usanga bavunitse bikamenyekana bikajya hanze abantu bose ukabona bahangayitse ushaka kuvunika ugahangayikirwa na famiye yawe cyangwa n'abantu bari aho ngaho bakeya babimenye ariko ndabashimira cyane mwatumye abantu benshi bamenya ikibazo nagize ni nayo mpamvu havuyemo ayo masengesho yose urumva abantu barateranye ari benshi amasengesho aba menshi so baransengera ndashimira pizo 3D TV muri rusange n'uyu mugabo wagufashe amashusho meza yitwa Gaspar
Gaspari rero we mana yanjye. Aritonde cyane. Ubundi njya mbura ukuntu umuganiriza. Turareba na gusa tugaseka nkaseka nawe agaseka. Ebo wasanga wazama mwakundanya abantu ubwo murewe na mugaseka wamenya ari ibiki. Yigora. Sabimbira uri. Anyway ndagushimiye nawe cyane kubera yuko nawe wagiye ugaragaza uburyo kinagiye mvunika iki tuta udahari ntago babarabonye bashobora kubyumva ariko batabonye uburemere babone senda ndagenda gute se ko kwafite imbago keza cyangwa ni ugutwika urikumva uko hari nk'abantu bari bazi ko ari filme ndi gukina ya benshi cyane ariko aho bagiye babonera ibiganiro byanyuraga kuri 3D TV baravuze oh sorry nago twe twarabimenye rero Gaspar ndagushimye eh Gaspar n'utamuje anyuma rero ntabwoba mu bantu bose uvuze imbere yuko nkomeze n'ikibazo cyanjye cy'ubwoba the don bathroom mwabanye gute muri ibi bihe by'ameza biro rufite ububabare waravunitse kugeza bagukuye isimo badi buriya rero nubwo ameze gutya ariko agira ubwoba ya nubundi nyine ari uko nagira mu bwoba eh yaramenye ko navunitse aravuga eh nobahe bari kunkorera kumpangira surprise ya BD yanjye ariko ibyo nabimenye nyuma of course so bahita bamenya rero ko navunitse baravuga ati ntago turi bujye guserebura umuntu arwaye aramagara keza bimeze gute iki ndamwereka amafoto ndamwoherereza tavuga ngo oh bagade kumpa nyine nyine hari ukuntu agira emosiyo cyane nyine ku buryo ni umuntu wita ku bantu be ego ni umuntu wita ku bantu muri rusange ariko especially ku bantu bakorana bya hafi ni umuntu ukunda kwita ku bantu bakorana even kugera ku muzamu ngewe iki kintu nakimubonyeho so yambaye hafi cyane nubwo atarahari ariko mama we yaransuye yambaye hafi pe yambaye hafi yaramvugishaga kugira yumve nimba yenda hari impinduka reka nanjye nshimire abantu bitwa abarundi bagaragaje urukundo abarundi mana yanjye kubera iki nari mbibagiwe abarundi ntabwo bari kubekira umva ndashimira cyane abantu batuye mu gihugu cy'u Burundi nagiye mbona comment zabo kuri YouTube nagiye mbona comment zabo kuri Instagram account yanjye bangaragarije urukundo bangaragarije mana nyagasani njye ni nyira nzajya i Burundi gira abantu ati abantu abanabanaje Burundi basi muze tutu baze musangire muciringe uzabona nabikumbuye cyane by the way ke uyu mwaka ni umwaka mwiza kubera ko noneho wakize ariko ni umwaka utarakubereye mwiza habe na gatoya uburibwe bwo gukuraho isima hagati ubu ngubu bigeze hehe uracyababara gute ntabwo uburi gukira ariko ntabwo urakira neza cyane uburibwe ubu ngubu bigeze hehe uburibwe ntago bukabije nka gutya ahubwo yenda kereka nko muri kine cyangwa iki kandi byo nago na ba breminga kubera ko baba bagomba gukangura imitsi hari ukuntu nyine ubumaze igihe utagenda uteruye akaguru excuse rero kine ibabazamo gake gakeya ubu rero natangiye kine uyu munsi ifite ukwezi anda nkaba ngiye gukomeza nambaye inkweto a boot ijyana n'ibintu byinshi rero naje kubibona by'imyambarire nta kintu twaye ntabwo bimeze nka yasima niba mu muteguro ntizajya kugora none ntabwo byangora cyane ko urumva iyo nyivanamo nkabasha n'ipantaro ubu ndi kuyambara ariko idakomeye atari nka jeans
And then hey wow utari none tuzasohoka wambaye ipandara ya gose oh so rero ndi gukira ntago bigeze ahantu heza wabonye ko nabashe no kugera karisimbi ya ibintu bigeze ahantu heza dukomeza ari nako tugana ku musozo twashimiye abantu bageze neza cyane kugusengera banageze neza cyane kukwifuriza gukira biri kuza abantu bose nyine mu buryo bwose reka nange mbashimire cyane kubera ko twarabasabye basenge barasenga cyane uyu mwaka uri mu myaka itarakugendeye neza mu ngeri zose zisaba umuntu nyine ko aba yishimye by the way kandi kuguga ngo karakize ndabona karakize kamwe waguye muri filime Ya ko karakize uyu mwaka ni no mwaka weruye utangaza yuko watandukanye n'umukunzi wawe mu buryo bweruye utangaza yuko uba Okay utangaza yuko wakuyemo impeta nyine byarangiye utacyambaye impeta y'umuntu ke arabana utagize amahirwe yo kukubona no kumenya impamvu n'icyabiteye kubera iki Ninde wananiwe ndi nyine hagati yawe nawe n'icyo ubundi abantu baba bakeneye kumenya ndushatse rwose tugarukiraho cyo abantu baba bakeneye kumenya nuko nabagiye imbere y'idarapo bakarahira ejo ushaka gusanga rero nta gitangaza kirimo icyo cyo nta gitangaza kirimo si icyo se bagomba kumenya uri mu rundi rukundo ntabwo uteganya kurusubiramo vuba mu bantu washimiye ntabwo nigeze nyine numva mu uwo muntu kandi naba ari ingenzi uhaza amarangamutima y'umuntu ntawe ntaraza arahari nuko utashatse kumuvuga nyuma engagement break up bimeze bite nyine koko ndahita ngarukira aho ngaho si mparenga pe uyu mwaka rero ndikumva arabaye mu bintu byinshi kabisa kandi byinshi ngaho ngo gutandukana ngaho ngo agiye kuba ari kumwe n'uyu waretse se cyo kintu tukaba tugisimbutse okay gusa ndishimye gusa urishimye gusa ndishimye kubera ko wakize cyangwa byose icyo ni kimwe twakivuga urishimye aho ngaho uranishimye kubera ko ufite undi cyangwa kubera ko batandukanye n'uwo mwari muri kumwe nzi ko nishimye ariko ya ndishimye ke ni iki kumbuye mu rukundo uyu munsi donc ibihe by'abakundana kumbuye ni ibihe nkumbuye kugenda mu gikoni n'umuntu tukundana tugateka cause hobby yanjye ni uguteka cyangwa umufashe mu mugongo sinzi ko twaba tumeze mwafatanaga mutetse ntabwo nzi ko twaba tumeze njye hobby yanjye ni uguteka mukagira nayo mu gikoni ntabwo ndi burengaho ngaho mu bijyanye n'urukundo tugana ku musozo rero abantu bagiye batwishyuza ikiganiro cyawe na Elise umuherwe kazi ari no mu bantu boss lady ari no mu bantu bakubaye hafi ubwo wari urwaye noneho nta kindi kiganiro nyuma y'iki kiganiro aho nkanyuma y'umunsi umwe bazete babona ikiganiro cyawe na Elise tugana ku musozo rero n'iki kiganiro wabashimiye wagize neza cyane warugiye kubereka uko umeze baragusengeye ubu ngubu warakize umeze neza nihe ukumbuye gusohokera muri no miss mu gihe bizaba byemewe kugenda kurya kubyina kunywa ikigali oya hapana ikigali ni uburya iyo mvuze gusohoka mbavuze kujya hanze ya kigali okay nkumbuye Philippines uzahita yigira Philippines mvuze ko ariho nkumbuye ntago mvuze ko feri ya mbere ari byo bita nyine ngo feri ya mbere uzahita uruhukiraho ukimara gukira burundu nyine byose byarangiye ibyo byo bipangwa n'Imana cyane ko nyine sha kuburi gupanga ibi ejo hari ibindi cyangwa se ukagira n'akandi kazi hashize igihe ntakora ntari gukora nite kuri business zanjye gire gute so nago rero namenya ngo nzahita njya kuko naho ugenda bisaba ku consumer you know so rero hari byinshi mfite byo kubanza kwitaho ko umunsi nzagutunga ugiye kugenda
nzagutunga kamubwire pizo wigize umuntu wigize umuntu umenye ibintu byose ahana abantu bari ukaburage cyo cyo nukimenye cyakora muzika mera sinzayizana ariko nzagutunguruye kubona ubone ni nguye kandi mfite indabo mfite ibintu byose. Okay, yeah, rero nyine nago nari namenya neza ariko byari byo byose nyuma y'ibyo nkeneye nange kuruhura mu mutwe nkagenda nkibagiza ibibazo byose byabaye muri uyu mwaka. Yeah, even hari nigeze kubivugaho hari mfite kuzajya gusura abantu bagira imvune ariko bafite badafite ubushobozi buhagije. Yeah, bafite ubushobozi ariko wenda budahagije. So ariko nabo ndabitegura neza muzakibona. Yeah, rero nabo ndabitegura neza ariko narabitangiye. So bura rero umunsi nabikoze kuko nzabikora mbere ko ngira ahandi hantu hariho hose njya. Wow, ni igikorwa cyiza kizaba kinaremereye gusanga abandi bantu nyine nabo bafite ububa bari nk'ubwo banyuzemo ukabafasha. Hanyuma no tugana ku musozo, niki wabwira abantu ugendeye nyine ku bubabare wanyuzemo bwose mu gihe kingana n'amezi abiri kugeza uyu munsi watangiye koroherwa tugana ku musozo? Icyo nababwira ni uko ubuzima ni akantu gato. Umuntu ashobora kuba ubona aremereye ameze gute ariko umubiri ni akantu gato gato cyane gashobora kuguhinduka isaha iyo ariyo yose. So icyo navuga ibyo waba urimo byose ujye ubikora ariko uzi yuko hari kambyite ko hari Imana. Hari Imana nyine isumba ibyo byose urimo, isumba ibyo byose ukora iki, kuko mu gihe umubiri ukwihindukanye hatari iyo Mana shuti yanjye uragenda ukarangira pe. Uragenda ukarangira ukaba nk'ikisi sinzi. So buri muntu wese arajya amenya ko hari Imana isumba ibintu byose ariko iyo rero niyo nabonye ngiye muri iki gihe cyose. Hanyuma ke wagize neza cyane kwemera kuza nubwo byari bigoye udusubiza uriya musore w'ibigango umubwira ari turagusubira yitwa Ali. Ari agira ibihe byiza cyane, ni bamwe mu basore nyine bakora akazi kabo neza i Kigali ariko hari igihe bajya baterura abantu. Ariko ni bamwe mu bantu nyine batuma ibyamamare bigira amahoro n'umutekano mu gihe biri kuva mu rugo. Ke wakoze neza cyane kuza. Wakoze cyane pizza, ndagushimiye. Sereka mbashimire cyane namwe twese turi kumwe mu kiganiro izere ko mwaryohewe n'ikiganiro. Nitwa Kasi Epizo, ibiganiro byacu naho ubutaha.